nta yindi mpamvu. Donc ibi bintu byose tubonye mu magambo makeya ryari ishuri Nebukadinezari ari gucishwamo kugira ngo yige asobanukirwe Imana. Nibyo byari biteye Imana gukora ibi. Ninjye ufite ubutware kuri wowe, ninjye ufite icyo ni cy'Imana yashakaga ko abantu bamenya, ni cy'Imana ashaka ko Nebukadineza amenya, kandi biniyongereho ni cy'Imana ishaka ko njyewe nawe tumenye uyu munsi. Impamvu Imana itaguha gusohora kw'ibyo yakuvuzeho byose ni uko utaragira ku rwego rwo kubana nabyo. Usibye amafaranga menshi tubona mu mafilime tukabona ari ibishushanyo by'ibipapuro, ariko hari ubwoko bw'amafaranga utatunga ngo bashe kubana nayo. Dufite ingero nyinshi z'abantu ngo bagiye bahaga amafaranga tugenda twumva ntasinzire. Rero impamvu Imana ikubwira ngo hera ku gataro ucuruza, uzacuruze akameza, ucuruza akabutike, ugere ku mangazini, kugira ngo uzagende ugere ku rwego noneho ugira depo. Impamvu Imana igucira kuri iyo procedure yose ni ukugira ngo umenye management, ni ukugira ngo, kuko ni wize management ntayo wize, hanyuma Imana niyo mwarimu wawe, ni ngiyo management iri kukwigisha. Rero ndafashijwe. Zaburi nshya. Ndabasuje bakunzi ba Zaburi nshya, mahoro y'Imana n'abane namwe. Ngewe basuzana Twusogeza Pamphile. Uyu munsi ngarutse kugira ngo dusubukure inyigisho zo ku gitabo cya Daniel. Nkuko twabyiyemeje twatangiye niba nakita umushinga, niba nakita ishuri, si ishuri cyane kuko tudatanga impamyabumenyi cyangwa impamyabushobozi, ariko kandi twifuza ko abantu bakwiga ijambo ry'Imana bakarimenya, bakisomera Bibiliya batayisomewe n'abandi. Twari twatangiye twiga igice cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu bya Daniel, ndetse twanarebye mwe mu mateka avugwa ku gitabo cya Daniel. Uyu munsi rero ngarutse kugira ngo dukomeze n'igice cya kane aho twasubikiye ubushize. Mbere yuko dutangire reka tubanze dusenge. Mana, mu izina rya Yesu Kristo umwana wawe akaba n'umwami umukiza wacu, aya masaha turagushimiye kuko uduhaye uburyo bwiza bwo kuvuga izina ryawe no kuvuga ijambo ryawe. Ndagusabye unkoze ikara ryaka ku munwa, mpinduka akanwa kawe, kandi nsengeye imitima igiye kumva ibi bose kugira ngo yihindure imibe nziza, kandi ibyo bikorwa n'Umwuka Wera, kuko tudafite Umwuka Wera ibintu twabisobanukirwa ntitwanabimenya. Impamvu ngusabye kugira ngo dushyigikire, yaba njye n'uri kuri kamera ndetse n'uzabyumva, kandi ijambo riherekeze nk'usanzwe herekeza ijambo ryawe. Bisabye Imana mu izina rya Yesu, amen. Uyu munsi turiga igice cya kane, kikaba ari igice kigizwe n'inzozi umwami Nebukadineza yarose, cyangwa se ushaka kuvuga Nebukadinezari. Ubwo mu gice cya mbere twabonye uko yateye Yerusalemu akahanyaga, agakuramo abana b'abasore b'abanyabwenge akabatoza. Mu gice cya kabiri tubona inzozi yarose z'igishushanyo kinini, twabonye icyo bisobanura, ko cyashushanyaga ibihe bikomeye bine bizakurikira ubwami bwa Babuloni, bizaba bigizwe n'ubwami cyangwa systeme politique, kankoresha iryo jambo, uburyo bw'imitegekere busa nk'ubutegetsi isi, kuko ni kimwe mu bintu abantu badakunda kumva, nkuko Babuloni yari itegetse isi icyo gihe, kuko cyari cyo gihugu kiruta ibindi mu bushobozi no mu buryo bwose, kiyoboye ibihugu byinshi, cyari cyarigaruriye ubwami bwinshi kigata kibuhindura intara, kandi ari nacyo gifite ubushobozi bwo gutegeka isi icyo gihe. Systeme politique rero ya Babuloni yayoboraga isi. Bivuze ngo ibyo Babuloni ishaka nibyo byabagaho ku isi, cyangwa uburyo bashaka ko ibintu bitwarwa n'andi moko kugira ngo batiteranye niyo bakurikizaga. Hanyuma twabona ko icyo gihe Nebukadineza yarose ko ubwami bwe buzakurikirwa n'ubundi bwami, bugakurikirwa n'ubundi bwami, bugakurikirwa n'ubundi bwami, buzaba ubwami bune, kugira ngo ubwami bwa Kristo bwime ku mugaragaro bukwira isi yose, cyangwa se mu yandi magambo Imana ikuriho ubwami bw'abantu, cyangwa systeme politique z'isi, hajyeho systeme y'Imana. Mu yandi magambo Imana izakuraho monarchie, ubutegetsi bwa cyami, ikureho na demokarasi, inimike cyangwa hime icyo abahanga muri theology bita
theocracy ni ubutegetsi bw'Imana cyangwa imiyoborere y'Imana. Hanyuma mu gice cya gatatu tubonamo uko abakarudaya baje kugirira urwango abasore b'abayuda Nebukadineza yari yazamuye mu ntera, ndetse barabagambanira kugeza ubwo babatanga muri cya gihe bari bagiye kwezi igishushanyo Nebukadineza yari yashinze mu kibaya. Abasore babatamwa itanura ry'umuriro, tubona uko Imana ibatabara. Uyu munsi tugeze mu gice cya 4 aho umwami yaje kurota inzozi. Mbere yuko dusoma iki gice cya 4 hari icyo nshaka kuvugaho gato. Mu muzingo wanditse mu rurimi rw'ikinyarameya, iki gice cya 4 gitangirira mu by'ukuri ku murongo wa 31 w'igice cya 3. Ariko muri Bibiliya zacu dufite twebwe igice cya 4 gitangira ku murongo wa mbere, bivuze ngo umurongo wa 31 32 33 ntabwo tubifite mu gice cya 4, tubifite mu gice cya 3, ariko mu muzingo cyangwa mu gitabo, kuko kera ntibandikaga mu bitabo nk'ibi byacu, yabaga ari imizingo. Daniel were ino murongo wa 31 no 32 no 33 byatangiraga ino nkuru tugiye gusoma. Ibi rero ntacyo bitwaye kuko ubusobanuro bw'amagambo bwumvikana neza. Ikindi twibuke neza ko ibi twita ibice n'imirongo byongewe muri Bibiliya nyuma y'imyaka myinshi yanditswe mu rwego rwo kugira ngo bafashe ababisoma. Muri iyi mirongo 4 ya nyuma ihera igice cya 3 dusangamo inyandiko umwami Nebukadineza yandikira amoko yose n'indimi zose, ababwira ibimenyetso n'ibitangaza Imana isumba byose yamukoreye ubwo yakizaga abagaragu bayo Meshaki, Saduraka na Abedinego, cyangwa se Mishayeli, Hananiya na Azariya nk'uko amazina yabo bwite biswe n'ababyeyi yarari. Mbibutse ko Meshaki yageze mu Bakarudaya agahita bamwita bakamwita iryo zina Meshaki, ariko atari ryo yavanye iwabo, ahubwo yavanye iwabo irindi zina ryitwaga Mishayeli. Hanyuma Saduraka yitwaga Hananiya, Abedinego yitwaga Azariya. Muri iyi nyandiko kandi umwami yahamirizaga amahanga yose ku bwami bw'Imana yabonye butazashira kandi butazahanguka, akurikije imbaraga yabonanye cyangwa ibimenyetso n'ibitangaza Imana yakoze. Ibi rero nubwo yabihamije gutya ndetse akanabishyira mu nyandiko yandikiye abantu, bisa nkaho cyari ikibatsi cy'ububyutse no gufashwa yaragize. Mbese nka kwa kundi tujya mu masengesho tukagira ibihe byiza, ukumva Imana irakunejeje kubera gufashwa cyane, ukumva ikuryoheye ukuntu utabasha gusobanura, ukibagirwa ibindi bintu byo hanze. Ibintu byanabaye no kuri Petero, ntabwo ari igitangaza kuba nawe bikubaho uri mu materaniro. Hari igihe ujya mu materaniro ukumva ugize ibihe byiza, waba uri mu masengesho yo kwiriza ubusa, waba wagiye mu misozi no mu butayu tukibikora, cyangwa si wawe mu rugo cyangwa se mu rusengero bisanzwe. Nubwo mu rusengero ntago bene aya materaniro akunze kubaho mu gihe Kigali, sinzi impamvu nkunda kubona abantu batagira cyane, ni gake. Rero ibi na Petero byamubayeho ubwo bajyanaga na Yesu ku musozi. Yesu agahindura ishusho agasa kundi, Mose na Eliya akamubonekera, bagize ibihe byiza ngo barafashwa. Kubera ibihe byiza bavuze ati Yesu reka twigumire hano, twe kugira ahandi hantu tujya, ahubwo reka twubaka amazu ya Mose n'iya Eliya, twebwe tuzaba mu yawe. Kuko bari bazi ko Yesu ari inshuti yabo kandi yoroheje no mugwaneza mu mutima, bumvaga bakwigurira muri Yesu. Ibi rero no kuri Nebukadineza niko byagenze. Nawe yabonye gukora gutangaze ko Imana ukuntu ikijije aba basore batatu itanura rya kumuriro, kandi ryabanje kwica baje babateruye bataninjiyemo, umuriro w'iritanura bafatiye hirya rwose bataguyemo. Nkanswa aba basore bo batawe mu itanura mo hagati, bakajyamo umuriro waka kandi bagasohokamo nta n'ucumba kotsi. Yumva iyo Mana irahambaye, niko kwandika ibyo. Nyamara nk'uko tugiye kubona mu gice bikurikira, aka gakiza k'Imana yabonye gasa nk'akakoze ku marangamutima ye, ntikagera ku kumuhindura kuba icyaremwe gishya. Ibi ni ibintu bisanzwe cyane n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Abarokore iyo tubarebye dusanga bagira gufashwa cyane, ariko ugasanga hafashijwe amarangamutima, mu by'ukuri umuntu w'imbere ntiyafashijwe. Kandi mbibutse ko uko Bibiliya igaragaza agakiza no guhindura imitekerereze, agakiza ntabwo ari
ntabwo ari amarangamutima, ahubwo agakiza ni ubuzima. Ni ibintu byinjira mu bwenge bw'umuntu bigahindura uko yatekerezaga, kandi uko watekerezaga iyo guhindutse n'ibindi bintu byawe byose birahinduka. Uko waryaga birahinduka, uko wambaraga birahinduka, uko wavugaga birahinduka, abo mwabanaga barahinduka. Iyo wahinduye ibitekerezo, ibintu byose mu buzima birahinduka. Rero bisa nkaho Nebukadineza kano gakiza k'Imana yabonye, ukuntu imirimo y'Imana yabonye byakoze ku marangamutima ye gusa, ariko ntibyakora ku bwenge bwe, ntibyakora ku mitekerereze ye. Asa nk'ufashijwe muri kano kanya ko muri kino gihe cy'ibirori. Nako abantu benshi muri iki gihe bameze. Araza mu rusengero akitwa umurokore wahindutse, agahinduka amarangamutima, ariko ntahinduke rwose. Rero ntizimye mu magambo, reka twihute dusome iki gice cya 4 cyose, noneho tuze kugaruka inyuma tugisesengura ndetse tunasobanura ibice by'ingenzi byihutirwa bisa nk'ibirimo bigoye. Igitabo cya Daniel igice cya 4, ndahera ku murongo wa mbere, nkuko Bibiliya z'ikinyarwanda dufite ndetse na Bibiliya z'icyongereza. Turahera ku murongo wa mbere. Imirongo 3 ine ya mbere ibanza nari maze kuyivugaho ko yabazwe mu gice cya 3. Njyewe Nebukadineza nari ngwiriye neza mu nzu yanjye ya kambere nezerewe, ndota inzozi ziteye ubwoba. Ibyo nibwiye ku gisasiro nibyo neretswe bimpagarika umutima, bituma ntegeka ko banzanira abanyabwenge b'i Babuloni bose kugira ngo mbasobanurire ibyo neretswe. Abakonikoni n'abapfumu n'abakarudaya n'abacunnyi baraza mbarotorera izo nzozi, ariko bananirwa kuzisobanura. Ariko hanyuma Daniel wahimbwe Beluteshazari, mwitiriye Imana yanjye, wababwagamo n'umwuka w'Imana zera, araza murotorera izo nzozi nti: yewe Beluteshazari, mutware w'abakonikoni, nzi ko umwuka w'Imana zera aba muri wowe, kandi ko nta bihishwe unanirwa guhishura. Cyo mbwira icyo neretswe mu nzozi narose kandi nuko bisobanurwa. Ibyo neretswe ndi ku gisasiro ni by'ibi: nagiye kubona mbona igiti kiri mu isi hagati, uburebure bwacyo bwari bukabije. Icyo giti kirakura kirakomera, ubushorishori bwacyo bugera ku ijuru, cyitegera abo ku mpera z'isi. Ibibabi byacyo byari byiza cyane kandi byiza, cyari gihunze imbuto nyinshi, kandi muri cyo harimo ibyo kurya bihaza abantu bose. Inyamaswa zo mu ishyamba zahundagaraga mu gicucu cyacyo. Ibisiga byo mu kirere byabaga mu mashami yacyo, kandi ibyari bifite umubiri byose byatungwaga nacyo. Icyo neretswe ndi ku gisasiro ngiki: nabonye uwera wagizwe umurinzi amanuka ava mu ijuru, ararangurura ati: tsinda icyo giti ugikokora amashami, ugihungureho ibibabi, unyanyagize imbuto zacyo, kugira ngo inyamaswa zikive munsi, kandi n'ibisiga bive mu mashami yacyo. Ariko igishyitsi n'imizi byacyo ubihambirize ibyuma n'imiringa, ubirekere mu gitaka mu bwatsi bwo ku gasozi, kugira ngo kijye gitondwaho n'ikime kiva mu ijuru, kandi kirishanye n'inyamaswa ubwatsi bwo ku gasozi. Maze umutima wacyo we kugumya kuba nk'uw'umuntu, ahubwo gihabwa umutima nk'uw'inyamaswa, kimere gityo ibihe 7. Iki gihano cyategetswe n'abarinzi gihamywa n'ijambo ry'abera, kugira ngo abakiriho bamenye ko isumba byose ari itegeko ubwambi bw'abantu, kandi ko ibugabira uwishaka ikimikamo uworoheje hanyuma ya bose. Izo nzozi ni njyewe umwami Nebukadineza wazirose. Nuko Beluteshazari, cyo zinsobanurire, ubwo abanyabwenge bose bo mu gihugu cyanjye badashobora kuzinsobanurira, ariko wowe urabibasha, kuko umwuka w'Imana zera akurimo. Umurongo wa 15: nuko Daniel wahimbwe Beluteshazari amara umwanya yumiwe, ahagarika umutima n'ibyo atekereje. Umwami arongera amubwira ati: yewe Beluteshazari, izo nzozi no gusobanurwa kwazo kwe kuguhagarika umutima. Beluteshazari aramusubiza ati: nyagasani, izo nzozi zirakaba ku banzi bawe, kandi gusohora kwabo kurakaba ku babisha bawe.
kuko icyo giti wabonye gikura kigakomera ubushorishori bwacyo bukagera mu ijuru, kikitegera abo mu isi abo kumera y'isi yose, kandi ibibabi byacyo byari byiza, kikaba cyari gihunze imbuto nyinshi muri cyo, hakaba harimo ibyo kurya bihaza abantu bose, kandi inyamaswa zo mu ishyamba zikaba munsi yacyo, ibisiga byo mu kirere bikaba mu mashami yacyo. Icyo giti ni wowe Nyagasani, warakuze urakomera, gukomera kwawe kurakura kugera ku ijuru, n'ubutware bwawe bugera ku mpera y'isi. Nk'uko umwami yabonye uwera wagizwe umurinzi amanuka ava mu ijuru akavuga ati, tsinda icyo giti ukimareho, ariko igishyitsi n'imizi byacyo ubihambirize icyuma n'umuringa, ubirekere mu gitaka mu bwatsi bwo ku gasozi, kugira ngo kijye gitondwaho n'ikime kiva mu ijuru, kandi kirishanye n'inyamaswa zo mu ishyamba kugeza aho ibihe 7 bizashirira. Nguko gusobanurwa kwabyo Nyagasani. Umenye ko irari itegeko ry'isumba byose rigeze ku mwami databuja ngo, uzirukanwa mu bantu bane n'inyamaswa zo mu ishyamba, uzarisha nk'inka, uzatondwaho n'ikime kiva mu ijuru, uzamara ibihe 7 umeze utyo, kugeza aho uzamenyera ko isumba byose ari itegeko ubwami bw'abantu, ikabigabira uwishaka wese. Kandi nk'uko bategetse ko igishyitsi n'imizi by'icyo giti bigumaho, niko ubwami bwawe buzakomeza kuba ubwawe, umaze kumenya ko ijuru ari ryo ritegeka. Nicyo gituma ngusaba Nyagasani ngo wemere inama nkugira, kuzaho ibyaha byawe gukiranuka, kandi ibicumuro byawe ubukuze kugirira abakene impuhwe, ahari aho uzungukirwa. 25. Nuko ibyo byose bisohora ku mwami Nebukadinezari hashize amezi 12. Umwami yari ari Babuloni arambagira mu rugo ibwami, aravuga ati, ngiyi Babuloni hakomeye niyubakiye ngo habe umurwa wanjye nturamo, mpubakishije imbaraga z'amaboko yanjye ngo haheshe ubwami bwanjye icyubahiro. Umwami atararangiza ayo magambo, haza ijwi rivuye mu ijuru riti, yewe mwami Nebukadinezari, ni wowe ubwirwa, ubwami bwawe bukuwemo, bazakwirukana bagukure mu bantu, ubane n'inyamaswa zo mu ishyamba, kugeza aho uzamenyera ko isumba byose ariyo yategetse, ari itegeko ubwami bw'abantu, kandi ko ibwimikamo ubishaka. Nuko uwo mwanya iryo jambo risohora kuri Nebukadinezari, yirukanwa mu bantu, akajya arisha nk'inka, umubiri we utondwaho n'ikime kiva mu ijuru, kugeza aho umusatsi we wabereye urushoke nk'amoya y'ikizu, inzara ze zihinduka nk'iz'ibisiga. Hanyuma y'iyo minsi, njyewe Nebukadinezari nuburira amaso yanjye mu ijuru, ngarura akenge, mpera ko nshima isumba byose, ndayambaza, nubaha ihoraho iteka ryose, kuko ubwami bwayo ari bwo bwami butazashira, kandi ingoma yayo izahoraho uko ibihe bihaye ibindi. Ariko abo mu isi yose ni nk'ubusa imbere yayo, ikora uko ishaka mu ngabo zo mu ijuru no mu bantu bo mu isi, kandi ntawe ubasha kuyikoma mu nkokora cyangwa kwibaza ati, uragira ibiki? Icyo gihe nsubizwamo ubwenge, ubwiza burabagirana nahoranye bungarukamo, butuma ubwami bwanjye bugira icyubahiro, maze abajyanama banjye n'abatware banjye baza kunshaka, mpera ko nkomezwa mu bwami bwanjye, ndetse nongererwa icyubahiro cyinshi. None njyewe Nebukadinezari ndashimira umwami wo mu ijuru, ndamusingiza, ndamwubaha, kuko imirimo ye yose ari y'ukuri, kandi inzira ze ari izigororotse. Ariko abibone abasha kubacisha bugufi. Imana itugirire neza. Dusomye iki gice cyose kuko nifuza ko ariyo nyigisho yacu y'uyu munsi, hanyuma nagira ingarutse kugira ngo tuyikorere sentence kugira ngo tuyumve, ndetse tuyigeho, kuko nanone kuyisoma ni byiza nk'inkuru, ariko nanone ni byiza kuyisoma ukayisobanukirwa. Ni byiza kwitoza gusoma ijambo ry'Imana no kwitoza kuba umwigisha wa Kristo, kuruta kwitoza kumenya gusoma Bibiliya no kumenya kwisesengura no kwisobanura, kuko ibi bintu ni iby'Imana. Nk'uko tubibonye ku murongo wa mbere, Nebukadineza avuze ngo cyangwa se Bibiliya yavuze ngo njyewe Nebukadineza nari ngwiriye
neza mu nzu yanjye ya kambere nezerewe. Iri jambo rivuga ngo kugwira neza mu nzu ye cyangwa ko yaraguwe neza ari mu nzu ye, birumvikanisha neza ko arafite amahoro impande zose, kuko iwe mu rugo yaraguwe neza, nta stress arafite mu muryango. Murabizi ko hari umuntu aba afite ibibazo mu muryango bigatuma adashobora kugubwa neza mu nzu. Yaratunze ibintu bihambaye, ndetse n'igihugu cyari gitekanye impande zose, yaba mu bukungu, yaba mu mutekano n'imibereho myiza. Umurongo wa 2 n'uwa 3 twasomye yavuze ngo ndota inzozi ziteye ubwoba, ibyo nibwiriye ku gisasiro n'ibyo neretswe bimpagarika umutima, bituma ntegeka ko banzanira abanyabwenge b'i Babuloni bose kugira ngo bansobanurire ibyo neretswe. Abakonikoni n'abapfumu n'abakaludaya n'abacunnyi baraza mbarotorera izo nzozi, ariko bananirwa kuzisobanura. Bigaragaza ko izi nzozi zamukuye muri ya mahoro twari tumaze kubona yari afite impande zose, kugeza naho mu mutima amahoro ashira burundu. Kandi nk'uko twabibonye mu bice bibanza, abakaludaya bize, ubwo wenda utarakuri iki gice cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu, iri jambo mvuze ntiwaryumva. Mu bice cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu twabonye ko abakaludaya bizereraga cyane mu nzozi, ndetse rwose bakumva ko zihishura ibizaza. Bityo kuba noneho zamuhagaritse umutima byari byageze ku yindi ntera, nk'umwami yagombaga guhita ahamagaza abantu bose bafite ubumenyi n'ubushobozi bwo gusobanura inzozi, ngo bamusobanurire izo nzozi, kuko atari yabashije kumenya icyo zivuze, kandi yumvaga rwose gihari. Ntabwo yumvaga ko ari inzozi zisanzwe umuntu arose gutyo z'umuruho. Hanyuma kuri uyu murongo wa 4 yavuzeho ikintu gikomeye, nk'uko byagenze mu gice cya 2. Nabwo yahamagaje abakonikoni bose baraza, ahamagaza n'abapfumu, ahamagaza n'abakaludaya. Aya magambo ndi kuvuga umuntu ashaka kutayumva, ariko nusubira mu bice twasomye mbere, niba twarabanye mu bice 3 bya mbere bibanza, aya magambo urumva ko niba rugambere tubanye muri kino gitabo cya Daniel, biragusaba kuza gusubira inyuma, kuko sindi bijya kuyasubira inyuma mu yasobanure, kandi dufite ikibazo cy'igihe. Rero nk'uko byagenze mu gice cya 2, ubwo yaramaze kurota za nzozi za gishushanyo, izi nzozi zananiye aba bantu kuzisobanura. Ariko izizo aho bitandukana no mu gice cya 2, mu gice cya 2 yazirose aranazibagirwa. Usibye ko iyo ukoresheje Bibiliya umuzingo, igitabo cya Daniel cyanditswemo tudakoze irihindura, byo bita translation, tutabikoze, bigaragaza ko atari yazibagiwe, ahubwo yari yaziyibagije nkana, ashaka nyine nko kubapima kugira ngo batamubeshya. Aha rero ho noneho siko yabikoze, yarazibutse aranazibabwira, ariko zibananira kuzisobanura. Biba ikibazo gikomeye. Nibwo ku murongo wa 5 yaje guhamagara Daniel. Duhereye aha tugeze, kuva ku murongo wa 4, kuva kuri uyu murongo wa 5 aho utangirira, birumvikana nk'aho hari umwami Nebukadineza uvuga, atari Daniel nk'umwanditsi w'igitabo. Niyo mpamvu bavuga ngo ariko hanyuma Daniel wahimbwe Beluteshazari mwitiriye Imana yanjye, birumvikana kandi Nebukadineza uvuga, mwitiriye Imana yanjye wababagamo n'umwuka w'Imana zera, araza murotorera izo nzozi nti, yewe Beluteshazari mutware abakonikoni, nzi ko umwuka w'Imana zera aba muri wowe, kandi ko nta bihishwe unanirwa guhishura. Cyo mbwira ibyo neretswe mu nzozi narose, kandi nuko bisobanura. Aha hantu ku murongo wa 5 bahamagaje Daniel. Aha ukimara gusoma ko bamuhamagaje, umuntu ahita yibaza ibintu byinshi. Ese ko Daniel mu gice cya 2 ku murongo muhibuka ku murongo wa 28 mu gice cya 2 yeguriwe igihugu cyose, kubera yaramaze gusobanura umwami bikamunezeza, yeguriwe igihugu cyose, ndetse agirwa umutwaro w'abanyabwenge bo mu bakaludaya cyangwa muri Babuloni. Umuntu yahita yibaza ngo noneho ko bari bahamagaye abo bose, we yarari hehe? Ko ataje igihe bahamagazwaga, we yari ni ikibazo kibazwa n'abantu benshi basoma Bibiliya. Ariko hari igitabo kimwe cyanditswe n'umugabo w'umuhanga witwa Leopold, n'umwe mu bahanga b'abasesenguzi ba Bibiliya, yagerageje gutekereza ibintu nka 2 cyangwa ahantu nka 2 Daniel yaba yarari. Nawe ushaka kujya utekereza, nuko mu gitabo nasomye cy'uyu mugabo witwa Leopold yagenekereje, kandi nanjye numva
niko nabitekereza. Daniel ashobora kuba yaragihugiranye mu kwegeranya abantu, kuko niwe wari umutware wabo, kandi umwami ntabwo, niba umwami akeneye abapfumu n'abakonikoni n'abakarudaya cyangwa se abanyababuroni, kuko abakarudaya hano bishobora kuvuga abaturage ba Karudaya, bikaba byavuga abaturage bo mu mujyi wa Babuloni, cyangwa se bivuze abanyabwenge bari barize bino bintu byo gusobanura inzozi. Iri jambo twarisobanuyeho mbere, nabibabwiye, uraza gusubira inyuma n'utarabibonye. Bishoboka rero ko niba umwami abakeneye, yagombaga kubwira shefu wabo, akamubwira ngo jya bahamagaza bose, kandi sinekereza ko bose bari batuye ibwami aho, harimo abari batuye hirya. Daniel rero ashobora kuba yarakigenda nyine, we yagiye kubashaka, uwabwiye ahita agenda, nawe akomeza ku rundi rugo, ajya kubwira undi, nawe ajya kubwira undi, gutyo. Ubundi buryo bwa kabiri bushoboka bwatuma Daniel atarahari muri kino gihe bananirwa kuzisobanura, ashobora kuba yari yiheje ku bushake ngo babanze bakoreshe iby'imana zabo, nibananirwa habe gukora kw'Imana y'Abaheburayo cyangwa se Imana yabo. Kubera icyizere gikomeye bagiraga Daniel, bari baramwitiriye Imana nkuru y'ubwami, nicyo cyatumye Nebukadineza avuga ngo Daniel wo nitiriye Imana yanjye. Umurongo wa 6, bamuhamagaye nawe araza, baramusobanurira. Hari ijambo bakoresha muri vuga ngo umutware. Mu by'ukuri iyo urebye mu Kinyarameya, ntabwo bakoresheje umutware nk'uko tuvuga umutware mu Kinyarwanda, ahubwo bakoresheje ijambo ryitwa rabi. Rabi risobanura umwarimu cyangwa se umwigisha. Bivuze ngo Daniel ashobora kuba ari we, mvuge gutera, yari nka perezida w'aba banyabwenge bose mu byiciro barimo, kuko aba banyabwenge b'Akarudaya nk'uko twabibonye mu bice bibanza, bari barimo ibyiciro, bari barimo abize ubwenge busanzwe, hakabamo n'abize ibi bintu by'ubupfumu n'ibijyanye n'uburozi byose. Rero igice cya 7, umurongo wa 7, reka twihute wenda tuwusome turangize n'uwa 9. Ibyo neretswe ndi ku gisasiro ni by'ibi. Izi nzozi za Nebukadineza zirimo ibice bibiri. Namwe mu bantu bajya barota murabizi ko ari girota inzozi, hanyuma ukaza kubona n'ikindi gice cyazo cya kabiri, kandi ukabona ko zifatanya n'inzozi zimwe. Na Nebukadineza rero nuko byagenze, nagiye kubona mbona igiti kiri mw'isi hagati, uburebure bwacyo bwari bukabije. Icyo giti kirakura, kirakomera, ubushorishori bwacyo bugera ku ijuru, kitegera abo ku mpera y'isi. Ibibabi byacyo byari byiza, cyari gihunze imbuto nyinshi, kandi muri cyo harimo ibyo kurya bihaza abantu bose. Inyamaswa zo mu ishyamba zahundagaraga mu gicucu cyacyo, ibisiga byo mu kirere byabaga mu mashami yacyo, kandi ibyari bifite umubiri byose byatungwaga nacyo. Aha ijambo rya mbere numva ashaka ko tuvugaho ni igiti. Iki giti cyavugaga umwami cyangwa ubwami bwa Babuloni cyangwa se bwa Nebukadineza. Mu nyandiko imwe mu zari ziri mu ngoro y'umwami Nebukadineza i Babuloni, harimo imwe ivuga ko Babuloni ubwayo yagereranywaga n'igiti cy'inganzamarumbo. Ni kimwe mu bitabo by'imizingo byagiye bivumburwa, basanga harimo igitabo bari barashushanyijemo kera, nk'uko tuvuga ngo u Rwanda ni igihugu cy'imisozi igihumbi. Ho rero Babuloni bavuga ngo ni igiti cy'inganzamarumbo. Ndibwira ko wenda ako kantu gasobanutse. Hanyuma ku murongo wa 10 baravuga ngo ibyo neretswe ndi ku gisasiro ni inzozi, ni parati ya kabiri y'izi nzozi, cyangwa igice cya kabiri cya zino nzozi. Aravuga ngo nabonye uwera wagizwe umurinzi amanuka ava mu ijuru, ararangurura ati tsinda icyo giti, ugikokora amashami, ugikureho ibibabi, unyanyagize imbuto zacyo, kugira ngo inyamaswa zikive munsi kandi n'ibisiga bive mu mashami yacyo. Ariko igishyitsi n'imizi byacyo ubihambiriza ibyuma n'imiringa, uberekere mu butaka, mu bwatsi bwo ku gasozi, kugira ngo kijye gitondwaho n'ikime kiva mu ijuru, kandi kirishanye n'inyamaswa ubwatsi bwo mu gasozi. Hanyuma reka tugaruke inyuma ku murongo wa 10, tuvuge ngo ese iri jambo uwera wagizwe umurinzi, abantu bariho ubusobanuro bwinshi butandukanye, ariko aha nta kindi bishatse kuvuga ni marayika cyangwa se intumwa y'Imana, ko no muri marayika bivuze intumwa y'Imana.
ntabwo ari Imana ubwayo ngo tuvuge ngo nuwera, ahubwo nuko n'ubundi abamarayika bakunda kugaragara mu ishusho yera, kandi aha Nebukadinezari ari gusobanura akurikije uko ibintu bibonaga. Hanyuma hari n'abandi bavuga ngo ni Kristo, kuko twenda tukumvishe ngo ni uwera, kuko hari naho ushobora kubura ko Yesu ari umurinzi w'itorero ryari ruribereye maso, tugatekereza gutyo, ariko rwose aha nta kindi bishatse kuvuga, ni marayika. Mu mpamvu nyinshi, cyambere dukurikije imikorere y'uyu murinzi n'iy'uwamutumye, nibyo bituma twemeza rwose ko uyu ari marayika w'Imana. Hari aho twasomye ngo igiti n'imizi yacyo wenda ntibicibwe mu gitaka, ntibirandurwe. Iki giti n'imizi yacyo byashushanyaga Nebukadineza wari gutemwa, cyangwa se ari gucibwa ku ngoma, cyangwa se akamburwa ubutware mu yandi magambo, kuko igiti bari bagitemeye hejuru, ariko nyine igishyitsi, kandi muzi ko igishyitsi kiri mu butaka cyari gifite amahirwe y'uko cyakongera kigashibuka. Ariko nubwo yari yatemwe hejuru, Imana avugaga ko agomba kuguma akabaho, ariko akabaho noneho nk'umuntu usanzwe, atabayeho nk'umutware, kandi aha ntabwo agomba kwicwa. Nicyo nanone bishatse kuvuga. Umurongo wa 13 aravuze ngo maze umutima wacyo we kugumya kuba nk'uw'umuntu, ahubwo gihabwe umutima nk'uw'inyamaswa, kimere gityo ibihe 7. Uyu mutima w'inyamaswa ni umutima nk'uw'ibisimba cyangwa nk'uw'ibikoko. Abahanga benshi bakeka ko iki gihe umwami Nebukadineza yaba yararwaye indwara yo mu mutwe. Ni indwara icyo gihe yari iriho, abantu benshi barayirwaraga, kandi n'umunsi iracyariho. Ni imwe mu ndwara zo mu mutwe abantu bakunda kurwara, yitwa Lycanthropy. Ikaba ari indwara umuntu arwara muri we akumva yahindutse nk'inyamaswa runaka. Harimo bamwe bumva bahindutse nk'inka, abandi bakumva bahindutse nk'imbwa, cyangwa se n'izindi, bityo bikamutera kwitwara nk'iyo nyamaswa yahindutseyo. Bityo niba yumva yahindutse nk'inka, akarisha ibyatsi, ndetse akagira n'imico yose nk'iy'inka, ubwo urumva yakwabira, yagendesha amaguru n'amaboko. Ni indwara abaganga b'indwara zo mu mutwe barazizi ko iyi ndwara isanzwe ibaho. Kugira ngo yumve neza mu Kinyarwanda abanyarwanda, indwara yakorohera kumva muri bene buno bwoko bw'izi ndwara ni yitwa rage. Bino bisazi by'imbwa, mubona ko n'umuntu yariye atangira kugira imyitwarire n'imikorere nk'iy'imbwa. Rero Nebukadineza nawe ashobora kuba yararwaye ubwoko bw'indwara, niko abahanga benshi bemeza. Usibye ko nanone iyo usomye muri Bibiliya ubona bishobora kuba bitandukanye n'ukuri, ariko kandi nanone sinabirengaho, kuko byanditswe n'abahanga benshi mu sesengura Bibiliya. Ariko kandi nawe nk'umuntu udukurikiye, nk'umuntu uri gusoma Bibiliya, uri buze gusanga bidashoboka ko yaba ari iyi ndwara, kuko niyo yaba iyi ndwara Nebukadineza yarwaye, cyangwa iki kibazo cyabaye kuri Nebukadineza cyaragize ibimenyetso nk'iby'izi ndwara, ariko ntabwo ariyo yarwaye mu by'ukuri. Wenda byo turaza kubibona hepfo. Hanyuma twasomye ikindi kintu, kimwe mu bintu bigoye bituma numva session ikurikiraho, mbere ko tujya ku gice cya 5 tuzabanza twiga ku byo twakwita inzozi, gusobanura ibi bintu by'ubuhanuzi, amayerekwa. Abamo amakode, ibyo twakwita code prophétique, cyangwa se amakode, ibishushanyo cyangwa ibigereranyo, imvugo ya gihanuzi. Code prophétique twayita mu Kinyarwanda cyiza imvugo ya gihanuzi. Ndumva rero session cyangwa ikigisho kigiye tuzakurikizaho vuba, kuko nabwo nasanze gukomeza kwigisha igitabo cya Daniel, abantu gukunda cyane kuba interesa ku gitabo cya Daniel n'ibyahishuwe akabihuza, kuko n'ubundi koko byenda guhura, bifitemo isano rinini, nubwo Bibiliya yose ariko ikoze, ariko byo byenda guhuza cyane ibintu by'amakode cyangwa by'ibimenyetso bafite. Niyo mpamvu nagize igitekerezo cy'uko nitumara kwiga igice cya 4 mbere ko dukomeza ku cya 5 n'ibindi, tuzabanza twiga imvugo ya gihanuzi, tukabona ibimenyetso bikoreshwa mu buhanuzi, imibare iba mu buhanuzi bivuze iki, gutyo. Hanyuma rero reka mbe mvuze kuri iki ngiki, ibihe 7. Nari nabisobanuyeho mbere mu bice bya mbere. Iki gitabo cyuzuye ibintu by'amayerekwa, kandi mu mayerekwa habamo ibintu byinshi nyine
bitandukanye n'ibiri reyere, bitandukanye mu kinyarwanda cyiza ushobora no kuvuga ko ari montage, kuko iyo ubona filime kuko bashyizemo montage ubona umuntu aguruka nta mababa akagira gute. Rero no mwiyerekwa ni ibintu bibaho gutyo. Mwiyerekwa nta physical laws ziba applicable, donc aya mategeko cyangwa amahame agenga imibereho mu isi ntabwo aba mu nzozi. Rero ibyo bikunda kugora abantu kubyumva no kubihuza n'ubuzima bwa hano mu isi bisanzwe, ariko rwose uyu mubare nta kindi usobanuye. Ibi byitwa ngo ibihe birindwi bindi bivuze ni igihe gishyitse cyangwa se igihe gikwiriye, igihe gihagije, mu yandi magambo ngo Imana iba imaze gukora ibyo yashaka gukora byose kuri Nebukadineza. Ubusanzwe iri jambo rikoreshwa bavuga igihe runaka cyagenwe, gishobora kuba kigufi cyangwa kinini, wakibara mu minsi cyangwa se mu byumweru, mu mezi cyangwa se mu myaka. Kandi iki kiba kigambiriwe, igikuru cya kigambiriwe mu mvugo yo gukoresha ijambo ibihe birindwi gutyo. Ntabwo ari ikigambiriwe, ntabwo ari ukugaragaza ingano y'igihe, ahubwo ikigambiriwe ni ukugaragaza uko Imana ishaka igambiriye gukora ibintu byayo. Hariho ikintu gikomeye kandi gitangaje nabonye mu byanditswe byera. Muri Bibiliya hagaragaramo abahanga n'abapfumu inshuro nyinshi bazi gusobanura inzozi no gukora ibindi bintu bikomeye n'ibimenyetso n'ibitangaza mu ngeri zose no mu moko yose. Wibutse neza kwa Farawo mu Egiputa ubwo Mose yajyagayo, yakoze ibimenyetso n'ibitangaza, ariko n'abaho barabikora. Naha mu Bakarudaya nk'uko twabibonye bari bafite amashuri akomeye kandi ari ku rwego ruhambaye. Hari igitabo kimwe nabonye nasomye kigaragaza imibare bigaga, bakoreshaga imibare 6. Ubu twebwe dukoresha imibare 10, bo bakoreshaga 6. Reka cyane kukinjiramo, ariko bari abahanga cyane mu bijyanye n'imibare, bari abahanga cyane mu bijyanye no kubaka, mu bijyanye n'ubumenyi bw'ikirere, bari abahanga mu gusobanura inzozi kuko barabyigaga. Byasaga nka code prophetique. Uyu munsi ndi kuvuga ngo nzigishaho ubutaha, nabo bigaga ibyo bintu, akavuga ngo uyu muntu arose iki aba arose iki. Ariko muri ibyo bintu byose nubwo babaga bariza ayo makodi, cyane ko n'ubundi basaga nk'abakoresha izindi mbaraga zitari iz'Imana, ntatinya kuvuga ko ari imbaraga za Satani, nyine zari imbaraga z'ubupfumu. Nta na hamwe aba bantu bize ibyo bintu babashaga gusobanura inzozi zatanzwe n'Imana, ahubwo kugira ngo izo nzozi zisobanurwe bisaba umuntu wuzuye umwuka w'Imana, cyangwa se bo bakoreshaga umwuka w'Imana zera, ariko twimunsi twakoresha umuntu wuzuye umwuka wera gusa. Niwe wenyine wabashaga guhishurirwa no gusobanura ibyo bintu Imana igaragaje mu nzozi. Kwa Farawo yahamagaje abantu kugira ngo asobanure, kuko inzozi zazivuye zivuye ku Mana, ntabwo bari bafite ubwo bushobozi. Nubwo bari barize ibintu by'ubushobozi byo gusobanura inzozi kandi ari abahanga muri byo, ariko bize gusobanura inzozi z'abantu n'izivuye kuri Satani gusa, kuko nizo mbaraga bakoreragamo. Hanyuma izivuye ku Mana nta bushobozi bafite, kuko ntibakwinjira mu byera atarabera. Ibi bintu bihuye rwose n'ibyo Paulo yanditse. Reka mpasome. Hari ibintu Paulo yanditse mu rwandiko rwa mbere yandikiye Abakorinto. Mwihangane tuhagere. Urwandiko Paulo yandikiye Abakorinto igice cya 2, urwandiko rwa mbere igice cya 2, yavuzemo amagambo akomeye numva nshaka gusoma kugira ngo nsobanure iki kintu. Abantu mukunda gusobanuza inzozi, abantu mwumva mushaka ko kumenya iby'Imana ivuze mu nzozi zitandukanye, Paulo yaranditse mu gice cya 2 ni ibintu byinshi, ariko reka nsome iyi mirongo nubwo ari myinshi. Reka mbere kuwa 7 nakaba impera kuwa mbere. Ahubwo tuvuga ubwenge bw'ubwiru bw'Imana, aribwo bwenge bwahishuwe. Imana aringanije ibihe byose bitarabaho ngo buduheshe icyubahiro. Mu batware b'iki gihe nta wabumenya, kuko iyo babumenya ntibaba barabambye umwami w'icyubahiro. Ariko nk'uko byanditswe ngo iby'ijisho ritigeze kureba n'iby'ugutwi kutigeze kumva, ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu, ibyo byose Imana yabyiteguriye
abayikunda, ariko Imana yabiduhishurishije umwuka wayo, kuko umwuka arondora byose ndetse n'amayoberane y'Imana. Mbese ninde mu bantu wamenya ibyo undi atekereza keretse umwuka wa wundi umurimo? N'iby'Imana niko biri, nta wabimenya keretse umwuka wayo. Ariko twebweho ntitwahawe ku mwuka w'iyi si, ahubwo twahawe uwo mwuka uva ku Mana, kugira ngo tumenye iby'Imana yaduhereye ubuntu. Ari byo tuvuga, ariko ntitubivugisha amagambo akomoka mu bwenge bw'abantu, ahubwo tubivugisha akomoka ku mwuka, dusobanuza iby'umwuka bindi. Ariko umuntu wa kamere ntiyemera iby'umwuka w'Imana, kuko ari ubupfu kuri we, akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka. Ariko umuntu w'umwuka arondora byose, nyamara ubwe ntawe umurondora. Mbese ninde wigeze kumenya iki Uwiteka atekereza ngo amwigishe? Nyamara twebwe dufite gutekereza kwa Kristo. Aha nashakaga kugaragaza ko ntabwo bishoboka rwose. Hari ibi bintu abantu biga, mwihangane sindwanya abantu biga Bibiliya, ahubwo ndwanya ko harimo abantu biga nabi. Kwiga Bibiliya cyangwa se kwiga theology, abantu benshi babijyamo nabi, bagahinduka nk'abapfumu, bakabyiga nk'uko Abakaludaya bari bameze. Bari barize ibintu bakavuga ngo iyo tubonye inyenyeri imeze gutya na gutya tuba tugiye kuzabona iki, iyo tubonye igicu kimeze gutya bizagenda gutya, iyo tubonye igiti bimeze gutya. Bari barize ibyo bintu. Rero ibintu byose bivuye ku Mana bisobanuzwa n'umwuka w'Imana, kuko ubwenge bw'abantu ntibushobora kubisobanura, kuko wibeshyura urabeshya. Ntabwo ibintu by'Imana rero ari ibintu bifite formule imwe idahinduka, wenda ngo buri gihe nurota igiti ujye uvuga ngo ni umwami Nebukadineza. Oya, nurota ntabwo ibintu by'Imana ari uko bimeze. Nta kode zihari zivuga ngo buri gihe iki kintu kivuze iki, ahubwo Imana ishaka gukoresha ikigereranyo kimwe ishatse kuvuga ikindi. Niyo mpamvu ibi bintu byo gusobanura inzozi ntago babyiga mu ishuri. Ibi bintu byo gusobanura ubuhanuzi ntago babyiga mu ishuri. Nubwo nababwiye ngo nzabyigisha, ni ukugira ngo mumenye ayo makode. Ntabwo ari uko nzababwira ngo buri gihe nurota iki, buri gihe Imana nivuga iki uzumva iki. Oya, ahubwo ni ukukwereka ngo mu bihe bitandukanye, muri rusange, akenshi Imana ikoresha ikintu ishatse kuvuga iki. Iyo bibaye gutyo tukavuga ngo izo kode tugiye gukoresha ntaho byaba bitandukanye n'ubupfumu, ntaho byaba bitandukaniye n'iby'Abakaludaya. Rero ni nayo mpamvu ibi bintu by'Imana buri gihe byavaga ku Mana, Abakaludaya ndetse n'Abanyegiputa byabananiye kubisobanura, kuko bitanzwe n'Imana kandi ari by'Imana ari gutekereza. Rero ntibishoboka udafite umwuka w'Imana, ntiwabigira. Impamvu twe tubigira, impamvu tubishobora, ni uko dufite gutekereza kwa Kristo. Iri jambo ntabwo abantu benshi baryumva. Ni uko twebwe si twe dutekereza ubwacu, ahubwo ni Kristo utekerereza muri twe. Cyangwa se mu yandi magambo, ibitekerezo byacu ntibiyoborwa n'ubwenge bw'abantu, ahubwo biyoborwa na Kristo. Niyo mpamvu iki kintu cyitwa gusobanura inzozi no gusobanura ubuhanuzi, tuti bene data, si ikintu cyo kwirukirwa, si ikintu cyo kuvuga ngo narose ibi ngo mwene data ngo nsobanurira. Reka twihute kubera impamvu y'igihe. Ku murongo wa 16 nibwo noneho Daniel yagiye gutangira gusobanura izi nzozi z'umwami. Aravuga ngo nuko Daniel wahinge Beluteshazari amara umwanya yumiwe, ahagarika ku mutima n'ibyo atekereje. Iri jambo yumiwe, cyangwa se uyu mwanya yamaze yumiwe atavuga, ibi nta kindi kintu cyabimuteye, yabitewe nuko yaramaze gusobanukirwa n'iby'Imana yatumye ku mwami. Daniel nk'umugabo w'umwizerwa mu maso y'Imana no mu maso y'umwami Nebukadineza, ntiyari kwifuriza ikibi ko cyaba kuri shebuja, kandi yaramaze kumenya ubusobanuro bwabyo. Umwami akimusobanurira, kuko umwuka w'Imana ari muri Daniel, kandi umwuka w'Imana ari wavuze ibyo, byari ibintu byoroshye guhita abisobanukirwa. Rero aha Daniel yagombaga kubanza kwibaza no gutekereza uburyo buboneye yasobanurira umwami ibi bintu, akabyumva mu buryo bukwiye bitamuteje ikibazo, kuko deja Daniel amaze kumenya icyo Imana iri kuvuga.
umwami we ntazi iyo bya gusa arumva yahangayitse, ariko Daniel amaze kumenya ko ari ibibi bigiye kumubaho. Yagombaga rero kwanza gufata umwanya wo kubitekerezaho. Yahise amubwira ijambo rikomera avuga ngo izo nzozi zirakaba ku banzi bawe. Iyi mvugo iragaragaza ko Daniel atifurizaga ikibi ku mwami, ahubwo ko ibijyanye no kuba umwami agiye kugibwaho n'ibi bibazo byaba ari ikintu kizanezeza abanzi be, aho kugira ngo kibe ikintu cyanezeza umwami. Mu yandi magambo ni nko kuvuga ngo izi nzozi ukuntu ari mbi zimeze nk'izateguwe n'umuntu mufitanye ikibazo, icyo ni kimwe, cyangwa se zateguwe n'umwanzi wawe, kuko aha Nebukadinezari yari amaze guhinduka umwanzi w'Imana deja kubera ko utayumvira. Hanyuma akanamubwira ati kandi gusohora kw'izi nzozi, ibintu kw'inzozi zasohora byashimisha cyane rwose umuntu wese ukwanga. Tugera ku murongo wa 19 yavuze amagambo akomeye, aravuga ngo, cyangwa se reka dore ku wa 17, nuko icyo giti wabonye gikura kigakomera, ubushorishori bwacyo bukagera ku ijuru, kitegera abo komera y'isi, kandi ibibabi byacyo byari byiza, kikaba cyari gihunzeho imbuto nyinshi, muri cyo hakabamo ibyo kurya bihaza abantu bose, n'inyamaswa zo mu ishyamba zikaba munsi yacyo, ibisiga byo mu kirere bikaba amashami yacyo. Icyo giti ni wowe mwami nyagasani, warakuze urakomera, gukomera kwawe kurakura kugera ku ijuru, n'ubutware bwawe burakura bugera ku mpera y'isi. Niyo mpamvu dutangira navuze ngo systeme politique cyangwa uburyo bw'imiyoborere bw'abakarudaya nibwo bwayoboraga isi. Se ibi bintu mvuze birumvikana. Uburyo bw'imiyoborere nk'ubu urugero, uburyo bw'imiyoborere ku isi bugezweho, bumwe dukoresha demokarasi, ukavuga ati ibihugu bifite demokarasi iteye gutya gutya na gutya, hanyuma abaturage bagira ijambo gutya, abayobozi bari iyo systeme y'imiyoborere, ingabo zigira uburenganzira hano bukagarukira hano, abaturage bamera gutya gutyo gutyo. Iyo systeme y'imiyoborere n'ubundi isi yose yagenderaga ku y'abakarudaya, nk'uko uyu munsi twese isi iyobowe na systeme imwe, kandi Bibiliya itatinye kuvuga rwose ko ari systeme y'ubwami bw'Abaroma. Icyo giti ni wowe nyagasani. Ibyo yarishatse kuvuga ko ubutware bw'uyu mwami bwagize ku isi, icyo gihe ubwami bwa Nebukadineza nibwo bwari bunini kandi munafite imbaraga muri ako karere k'isi y'icyo gihe, kuko iki gihe isi yose ntiyari ituwe, harimo ibice byinshi byari birimo amashyamba. Wenda ntabwo nshaka kwinjira muri geography. Twihuse tugere ku murongo wa 21, haravuga ngo itegeko ryatanzwe n'isumba ryose ryaraje ravuga ngo tsinda icyo giti. Ibi birumvikanisha ko ibigiye kuba atari impanuka. Ndi kwirinda kongera gusubiramo bino nuko n'umuntu imbere twabisomye, kandi nibira ko nawe ufite bibiri dukurikiye. Ku murongo wa 21 niho havuga ko wera wagizwe umurinzi yahawe itegeko ngo nateme igiti agitsinde, kandi ari itegeko ritanzwe n'isumba byose, niko twasomye. Nta kindi kuba bivuze ngo ni itegeko ritanzwe n'isumba byose, niko nandi gusoma bivuga ngo bivuze ko atari impanuka cyangwa se bibaye kubw'amahirwe make. Kandi nanone si ibintu bigiye gukorwa n'ibigirwamana, yewe si n'uruhuririkane bitwita coincidence rw'ibintu byagombaga kubaho wenda ngo bizashibuka ku ndwara runaka, ngo Nebukadineza abe ari nk'ino ndwara isanzwe bagiye kurwara y'abantu, kuko nicyo naje kuvuga kare, nubwo abahanga benshi bavuga kuriya, ariko iri jambo riradusobanurira ko rwose nibyo koko iyi ndwara twabonye abantu barwara bakagira bagahinduka nk'inyamaswa, byanze byo bifite ibintu bitera. Ariko iri jambo niryo naje kubabwira ati nkawe usoma Bibiliya nawe ukwiye kugira interpretation yawe, nuko ubyumva, kubera ko niba ari ibintu abahanga benshi bagiye basoma bakabyumva gutya bakabitekereza kuriya, ko nyine iyo abantu biga theology bigamo n'ibindi bintu, ntago muri theology bigamo ibintu by'Imana gusa, bigamo n'ibindi bintu bisanzwe kandi bishingiye ku mitekerereze n'imikorere y'abantu gusa, ari nabyo bishobora gutuma nyine na interpretation y'ijambo ry'Imana izamo imitekerereze y'abantu gusa. Ariko iri jambo
bivuga ngo ni itegeko ry'isumba byose, rwose nta kindi rivuze, riragaragaza ko ibi bintu biteguwe n'Imana, ntabwo ari stress azagira ngo imutere biriya bibazo, oya rwose. Niyo mpamvu njyewe havi yanjye Pamphile ntabwo nemera ko Nebukadineza arwaye iriya ndwara twakwita nk'ibisazi, ntabwo mbyemera gutyo, kuko iriya ndwara y'ibisazi byanze byemeye yari ifite ikintu cyaba cyayiteye, yaba ari indwara y'ibisazi. Ariko iri jambo ratubwira ko ni ibintu byaplaninzwe n'Imana, donc ni bivuga ngo umugambi n'ishyirwa mu bikorwa byawo ni ibintu byakozwe n'Imana. Intego nyamukuru y'ibi bintu ku mwami w'umupagani nka Nebukadineza ko ari ukugira ngo Imana yimenyekanishe mu banyamahanga uhereye kuri we ko ari Imana y'ukuri, ndetse inereka abayuda bari mu bunyagano bataye ibyiringiro ko ariyo ifite byose mu kiganza cyayo, ko ariyo yimika abami igaha abatware gutwara kandi inanyaga uwishatse. Nta yindi mpamvu. Donc ibi bintu byose tubonye mu magambo makeya ryari ishuri Nebukadineza ari gucishwamo kugira ngo yige asobanukirwe Imana. Nibyo byari biteye Imana gukora ibi. Umurongo wa 23 haravuga ngo kandi nk'uko bategetse ko igishyitsi n'imizi by'icyo giti bigumaho, niko ubwami bwawe buzakomeza kuba ubwawe umaze kumenya ko ijuru ari ryo ritegeka. Aha kuvuga ko ubwami buzakomeza kuba ubwe, Imana yamuhaga silence, yamubwiraga ko nubwo agiye kumera gutyo azava mu bantu akirukanwa, kuko iri jambo twarisomye Nebukadineza gusara kwe yagombaga gucibwa akava mu bantu akajya mu nyamaswa mu ishyamba, akaba nkazo ibihe 7. Hanyuma ariko nubwo bizamera gutyo, Imana ikamubwira ngo nubwo waba ugeze kuri hose ameze gutyo, ubwami bwawe bwo nzaburinda. Ibi ngibi twakabaye tubyigaho nk'abakristo, tukavuga ngo nta kintu kibaho cyarogoye umugambi y'Imana mu buzima bwawe. Ikintu cyose Imana kugambiriyeho kizaba nk'uko yakigambiriye. Nkunda kumva abarokore babwiriza akavuga ngo naho abarobyi baba benshi mu nyanja cyangwa mu kiyaga nta waroba ifi yawe. Ibi ni ukuri kw'Imana, nta muntu n'umwe wahindura ikintu Imana yaguhaye. Icyo bikora wowe mu mahitamo yawe, ufite ubushobozi n'uburenganzira bwo kwanga icyo Imana ikubwiye cyangwa igushaka ukabyanga, ariko ntabwo umuntu yazanga birogoye. Nabyo ni urundi rwo kwiga abantu bakwiye kugeraho. Hanyuma umurongo wa 24 wavuze ngo nicyo gituma ngusaba. Daniel yahise atangira kugira inama umwami, aramubwira ati wemere inama nkugira, kuzaho ibyaha byawe gukiranuka kandi ibicumuro byawe ubikuzeho, kugirira abakene impuhwe, ahari aho uzungukirwa amahoro. Iri jambo ku murongo wa 24 biragaragara ko ibi byavuzwe byagombaga kubaho, ariko kandi aramubwira ati nureka ibibi ukiga gukora neza uzongererwa iminsi yo kuba ukiri muri aya mahoro. Mu yandi magambo, uyu murongo rwose ntuvuga ko kwihana kwe kwagombaga kubikuraho, ahubwo kwashoboraga gutuma bitinda. Kandi ibi birasa n'inkuru yabaye mu buzima bwa Dawidi, ubwo Imana yamubwiraga ko abana be nibacumura izabahana, ikagenda yongera igihano, kandi Salomo byaje kumubaho. Ariko Imana iravuga ngo Salomo nubwo bimeze gutya, kuko nagusezeranyije isezerano ry'amahoro, sinzabikora, nzabikora ku ngoma y'umwana wawe. Bivuze rero ko ibyerekanwe hariho iby'Imana itubwira kugira ngo tubisengere bikurweho, ariko hari n'iby'Imana itubwira kugira ngo tubisengere duhabwe ubushobozi bwo kubana nabyo. Hanyuma rero ibyo byo kugira ngo tubahabwe ubushobozi bwo kubana nabyo bishobora kwigizwa imbere na kondisiyo twe tubayemo cyangwa n'imyanzuro twebwe dufashwe, cyangwa se bikabyihutisha. Nicyo cyari case hano kwa Nebukadineza, nicyo cyatumye Daniel amugirira inama. Hanyuma umurongo wa 25 bafite Bibiliya ziriho
amatitire mu kinyarwanda haravuga ngo iby'inzozi bisohora ku mwami arahanwa hanyuma arakira. Reka ne kubisoma byose ko twabisomye, ahubwo ngewe nihute ngere nko ku murongo wa 30. Nuko uwo mwanya iryo jambo risohora kuri Nebukadineza, yirukanwa mu bantu, akajya arisha nk'inka, umubiri utondwaho n'ikime kiva mu ijuru, kugeza aho umusatsi we wabereye urushoke nka moya y'ikizu, inzara ze zihinduka nk'iz'ibisiga. Umurongo wa 31 haravuga ngo hanyuma y'iyo minsi ngewe Nebukadineza nuburira amaso yanjye mu ijuru, ngarura akenge, mpera ko nshima isumba byose ndayambaza, nubaha ihoraho iteka ryose, kuko ubwami bwayo ari bwo bwami butazashira. Aya magambo ndayakunda cyane, arandyohera. Tugarutse ku murongo wa 30 gato, haragaragaza ko umwami yaburiwe kare, aburirwa n'Imana, ndetse ahabwa igihe gihagije cyo kugira ngo yihane. Kandi uko kwihana Imana yamusabaga, uko kwihana kose Imana yamusabaga, kwari ukumenya rwose Imana ishobora byose, ko ariyo ikora ibintu, kwari ugusobanukirwa Imana ishobora byose, ko ariyo yimika abantu. Niyo mpamvu navuze mbere ngo iri ryari ishuri ry'Imana. Ubundi ni iki Imana ashaka ko Nebukadineza amenya, kwari kugira ngo Nebukadineza ubwe ye kwiyumva. Kuko niyo mpamvu benshi iyo basobanura ibi, nabwo ntacyo nabivebaho, baravuga ngo Nebukadineza kitangira kwishyira hejuru, ati ngiyi Babuloni yanjye niyubakiye umurwa ukomeye. Babuloni yari ikomeye kuruta uko abantu babitekereza. Nebukadineza atarima teka y'Abakaludaya kwinjiramo nani maremare, ariko bigaragara ko mu gihe cyane Nebukadineza nanze kwinjira mu by'amateka cyane, nibwo Babuloni yakomeye, iba umujyi mwiza uteye ubwoba, ndetse yari umujyi utangarirwa. Yari ifite amajaride, jaride ziri hejuru mu kirere ukuntu. Twe tuza amajaride, ngewe mu Rwanda niho mba, jaride zose mbona barazihinga hano hasi, tukishima twavuga n'umuntu yakoze jaride nziza cyangwa ubusitani bwiza. Nebukadineza we yari yarubatse amajaride mu kirere. Bari barakoze umugezi mwiza uca unetesha igihugu, mbese byendaga gusa neza n'ingobyi. Yari yarahakoze ari ahantu hatangaje. Mu by'ukuri koko Babuloni yari umurwa mwiza. Iyo usomye uburyo Yesaya asobanura ubwiza bwa Babuloni, wumva yari iryoshye. Iyo usomye igice cya 13 cya Yesaya, asobanura Babuloni ukuntu yari umurwa mwiza. Ukavuga uti koko Babuloni yari nziza. Ariko bene data, iki gihe yahawe cyo kugira ngo amenye ko ibyo bintu byose, kuko koko aranabyirata akavuga ati ni amaboko yanjye abikoze, ni imbaraga zanjye, ni iki, akabyirata. Kandi koko yarabifite. Ariko Imana amanga ngo no, ibyo koko Nebukadineza ndabibona, ni amaboko yawe yarabikoze, ni watanze itegeko bigera, ariko ni ngewe ufite ubutware bwabyo, ni ngewe ufite ubutware kuri wowe, ni ngewe ufite. No, icyo ni Imana yashakaga ko abantu bamenya, ni Imana ashaka ko Nebukadineza amenya. Kandi biniyongereho, ni Imana ishaka ko ngewe nawe tumenye uyu munsi. Sinkunda kwigisha igitabo gutya ngo nkibwirizemo, ariko reka ahantu mpabwiriza. Ibi bintu ni nabyo bihura neza n'ibintu byabaye mu rugendo rw'Abisiraheli. Icyatumye Imana ibacisha mu butayu kwari kugira ngo impamvu ebyiri zikomeye: ibamenyereza intambara, batazabona intambara vuba, bataritegura intambara bagahita basubira mu Egiputa. Kwari kugira ngo babanze bisuganye, mbese babe ingabo. Icyo ni impamvu ya mbere. Mu yandi magambo bivuze iki? Impamvu Imana itaguha gusohora kw'ibyo yakuvuzeho byose, nuko utaragira ku rwego rwo kubana nabyo. Usibye amafaranga menshi tubona mu mafilime, tukabona ari ibishushanyo by'ibipapuro, ariko hari ubwoko bw'amafaranga utatunga ngo bashe kubana nayo. Dufite ingero nyinshi z'abantu ngo bagiye bahaga amafaranga tugenda twumva ntasinzire. Rero impamvu Imana ikubwira ngo hera ku gataro ucuruza, uzacuruze akameza, ucuruza akabutike, ugere ku mangazini, kugira ngo uzagende ugere ku rwego noneho ugira depo. Impamvu Imana igucira kuri iyo procedure yose, ni ukugira ngo umenye management. Ni ukugira ngo, kuko ni wize management ntayo wize.
hanyuma Imana niyo mwarimu wawe, ni ngiyo management iri kukwigisha rero. Ndafashijwe. Ibi nibyo bintu bya mbere bituyobera. Nkawe wavutse uri ikinege, ntuzi gukurikirwa, mbese wabayeho mu buzima utabana n'abandi bantu, ibintu byose ukari ibyawe. Uratekereza ko kugira Imana izakugira umugore cyangwa umugabo bizagenda gute? Zagucisha mu bibabaro, wanze umenye ko abantu babaho, kuko ibintu byose wakuze ari ibyawe, byo ari wowe birangiriraho. Ibiryo ninde basigira? Ni wowe. Ninde bakarabya? Ni wowe. Ninde bagura imyenda gusa? Ni wowe. No, ntabwo wazaba umugabo, nta nubwo wazaba umugore. Urugo rwaza kunanira, kandi kubera urukundo rwinshi Imana igukunda, izagucisha mu buzima wumve ko ibintu byose atari wowe birangiriraho, ahubwo bifite n'abandi bantu bigenera. Aka nakabwira za ibintu byinshi ndafashijwe. Icya kabiri cyatumye nashisha mu butayu, kwari kugira ngo ngibigishe ikintu gikomeye, ko umuntu adatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo ava mu kanwa k'Imana. Ntabwo nateguye ngo mbyigisheho ngene nkwereka imirongo Bibiliya yabivuzeho gutyo nkuko mbikubwiye. Bene data, mukwiriye kwiga mukamenya neza ko ntabwo murya kubera ko mwakoze mwabize ibyuya byose, mwakoze kuruta abandi, kuko abakora kuruta abandi sibo barya byinshi, sinabo barya cyane, sinabo bana byinshi. Ahubwo uko kumenya ngo ibyo ndiye, isahani ndiye n'uburira ku gasahani gato cyangwa igiparato kinini, meza gato cyangwa urgira ubifashe mu ntoki, nibura kuri table nini imwe y'amoko y'ibiryo byinshi, umenye ngo byose wabihawe n'Imana, kandi bishatse yanabikwambura. Ngiki kintu gikomeye, isomo rikomeye cyane riri muri kino gice turi kwiga. Rero twageze ku murongo wa 31, turavuga ngo hanyuma y'iyo minsi. Iri rero ni cya gihe cyiswe ibihe birindwi. Nicyo bisobanuye. Ni iminsi yari izwi n'Imana, itazwi n'umuntu, nta nubwo tuzi niba ari imyaka. Abenshi bestima cyangwa bagerageza kuvuga ko yaba ari imyaka 7, ariko nta fact n'imwe ihari yerekana ko ibyo bihe birindwi byavugaga imyaka 7. Icyo bikora biragaragara ngo iminsi hanyuma y'iyo minsi, ku murongo 31 haravuga ngo hanyuma y'iyo minsi ngewe Nebukadineza. Bivuze iki? Ya minsi yo kwiga irangiye. Mu yandi magambo, ishuri ry'Imana ryari rifite iminsi ryagenwe, igihe ku bantu biga bagize amahirwe kugera mu ishuri. Ubundi kugira ngo umunyeshuri agire icyiciro runaka arangiza, nk'urugero urangize icyiciro cya 2 cya segonderi, ubu ufite amasomo ugomba kwiga, nuko bayashyira mu myaka. Bakavuga ati wenda mu wa 4 muziga ibi n'ibi, burya mutabwize ngo murangize ntimwakabaye mwimuka. Nuko hari ibigo bimwe bashobora kuri icyo kintu batacyitaho, babona umwaka urangiye mugahita mwimuka chapitre mukazayiga mugeze mu wa 5. Ariko ubundi siko system y'Imana yigisha rero, kuko Imana niyo iba ihari yarateguye iyo curriculum cyangwa se iyo mfashanyigisho. Bene data, iki ni igihe cy'Imana cyari kizwi, ntabwo ari imyaka runaka. Murongo 32, dukurikije uko twasomye umwami Nebukadineza avuga, twabonye ko ahita abona ikindi kintu kidasanzwe. Umwami abona iby'isi byose ntacyo bimaze cyangwa ntacyo ubwabyo biri byo. Umurongo 32 reka ngusubiremo kwa ngumva icyo mvuze. Ariko abo mu isi yose ni nk'ubusa imbere yayo, ikora uko ishatse mu ngabo zo mu ijuru no mu bantu bo mu isi, kandi ntawe ubasha kuyikoma mu nkokora cyangwa kwibaza ngo uragira uti. Mu yandi magambo, amashagaga yose ya Nebukadineza yararangiye, aca bugufi. Kandi mbibutse ko ntabwo bikwiye ko Nebukadineza akiri umwami. Imana ishaka ko urwego rwose rw'ubuzima wageraho wajya wibuka aya magambo avuga ngo ariko abo mu isi yose ni nk'ubusa imbere yayo. Bivuze iki? Abo mu isi bose ntabwo ari ibyiciro, bose ni nk'ubusa imbere yayo, ariko ikora ibyo ishaka mu ngabo zo mu ijuru no mu bantu. Ntabwo ubutware bw'Imana gorukira ahantu hamwe gusa ngo itegeke mu ijuru gusa, no mu bantu bo mu isi, kandi ntawe ubasha kwikoma mu nkokora cyangwa kwibaza ngo urakora ibiki. Ngiri defense Imana ishimwe. Muri defense ya Nebukadineza aya niyo magambo yavuze. Uze gusoma
baraza kuryoherwa kuva ku 31. Urumva basigaye 4 yonyine wayisoma ukayiryoherwa. 33 yaravuze ngo icyo gihe nsubizwamo ubwenge n'ubwiza nahoranye barabagirana baragaruka, abantu bagaruka kumfata bansubiza mu bwami, Nebukadineza asubira kwima. Ni n'umurongo wa 34 bigaragaza ko Nebukadineza yasubiye ibwami akongera akaryoherwa, akongera akaba umwami mwiza, agategeka kandi agasanga ingoma ye muri kino gihe kitazwi imyaka. Yari yaragiye, yari yararwaye, nta muti yanyweye, ahubwo nyine ishuri rirangiye Nebukadineza asubiye mu buzima busanzwe. Nsoza iki gice sinagenda ntagarutse ku bibazo gihora kibazwa na benshi mu basoma Bibiliya, kivuga ngo ese uku kwizera kwa Nebukadineza yagize muri kino gice gisoza mu bice bine bya nyuma, bitanu bya nyuma, 3 3 3 uku kwizera yagize ni kwa kwizera Bibiliya yita kwizera gukiza, cyangwa Nebukadineza nawe yaba muri classe y'abantu barimbutse? Icyo nacyo ni kimwe mu bibazo abantu bakunze kwibaza. Icyo twavuga, Nebukadineza yabayeho mu gihe cy'abakurambere, icyo twita abapatriarche, cyangwa se mu gihe cy'amategeko mu n'imvugo. Bityo dukurikije uko kwizera gukiza gusobanurwa, ntitwahamya ko yarimbutse cyangwa atarimbutse. Gusa hari ibihamya bigaragara bishobora gutuma ari wowe wakwifatira umwanzuro kuri kino, kuko kugena ko abantu bo mbere y'isezerano rishya baba bararimbutse, judgment yabo Bibiliya ifite kwigaragaza, siyo naje kwigishaho cyane. Ariko reka tuvuge ku bintu bike bigaragaza kwizera kwa Nebukadineza, hanyuma no ufata umwanzuro uze kuvuga ku kwizera afite kwa mukiza cyangwa ni kwa mukiza. Mu yandi magambo yawe yararimbutse cyangwa ntiyarimbutse, aha sindi bukubwire uruhande nahagararamo. Ikintu cya mbere, afite ibintu bine bikomeye bigaragaza kwizera kwe. Ikintu cya mbere, yasobanukiwe neza Imana, kandi nicyo kintu cya mbere Imana yamusabaga. Mu gice cya 2 ku 47 wabihasanga, mu gice cya 3 28 wabihasanga, mu gice cya 4 nkuko tubibonye kuva ku 34 wasanga ariko byamugendekeye. Ndetse icya kabiri gikomeye, yahaye icyubahiro cyangwa yumvishe muri we, azamuye icyubahiro no gukomera k'umwami w'ijuru. Ibyo ngibyo ni by'Imana ashakaga ko ubundi Nebukadineza amenya, ni ukumenya ko umwami Nebukadineza ari umwami koko, nkuko yafasha bari abandi bami abagira ba guverineri. Ibindi bihugu yagutsinda agahita kugira guverineri icyo gukora, cyangwa akagira undi ashyiraho akamugira guverineri, ntiyute umwami kugira ngo agume ari umwami wenyine. Hanyuma ikindi Imana ashakaga nuko nawe amenya ko hejuru ye hari undi mwami. Ibyo yarabimenye kandi amuha icyubahiro, nkuko tubisomye ku murongo muri kino gice turi gusoza iki gice ku murongo wa 34 kuri Bibiliya nge nakoreshaga, ariko abandi bashobora kuza gusanga ari muri 37 ku bakoresha ya Bibiliya ifata ya 30 ya mbere ya nyuma y'igice, ya 40 ya nyuma y'igice cya gatatu bakayomeka ku gice cya mbere. Aha naho nibagiye kwasobanura ko ino mirongo hari igihe usana nyine hongeyeho iyo ngiyi 3. Icya gatatu gikomeye, yasobanukiwe neza imbaraga n'ubushobozi by'Imana nkuko yabyivugiye kuri murongo wa 34 35 ku bantu bakoresha Bibiliya ifite indi 30 ya mbere bongeraho, cyangwa se muri uyu murongo wa 31 n'uwa 32. Hanyuma icya kane, yahamije kandi ahimbaza umuremyi w'ijuru n'isi kuri uyu murongo wa 34 w'abana bakoresha Bibiliya nk'iyanjye. 37 ko nakoresha ya Bibiliya ifite 30 y'igice cya gatatu yometse kuri iki gice cya 4. Ikintu gikomeye muri iyi nkuru y'iki gice cya 4 yose, nuko Imana ashakaga gukuza cyangwa se gukomeza ibyiringiro by'abayuda bari Babuloni bayubahaga, bakamenya ko ishobora byose, ndetse no kubibutsa iby'ubutumwa bw'ingoma ya Kristo cyangwa se ya Mesiya, ko nkuko Nebukadineza yaje kubihamya, yavuga ko ubwami bw'Imana butazahanguka, buzahoraho iteka ryose. Yashushanyaga ingoma ya Kristo. Reka dusoze iki gice dusenge. Imana, mu izina rya Yesu, ndagushimiye kuko duhaye uburyo bwiza bwo kumva ijambo ryawe. Ndagushimiye kuko unshoboje kuvuga ibi byose uyu mwanya ungana gutya. Umurimo usigaye wose n'uwawe, kugira ngo abe ari wowe wuhira
iyi mbuto ibibwe mu mitima y'aba bantu, kandi nawe utuma ikura, nawe utuma izera imbuto, ukora ibindi byose bisabwa kugira ngo iyi mbuto ibibwe izere izindi nyinshi. Mbisabye Imana mu izina rya Yesu, amen.